Ziracaniye ziraca hari ibyatsi tuzikamenyere nyambo, amata meza y'inyambo. Amazi ndajya mutambukana 99, ndi igitaramo gitaramo kino n'imisongo, imisongo baririmba mu gitaramo cy'abahizi. Ndabanje bajya birahirira, ndi umutavugirwamo, ndi intore yo ku rugamba, banyitangiye rwose ndabafasha, nkabazimanira, nkabagirira neza. Iwacu zirakamwa mwuka byarama. Nduwihaye, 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 navuga iki ko Imana yansize mwogacwa? Ndabashimiye mwese muri aha ngaha. Nk'uko mwabyumvise ku mazina yanjye, banyita Kabandana. Nanjye nabisanze gutyo, numva Yesu ngo yanshyize ku isi, nanjye nisanga mvuga ntya nk'uko mwaje kubishagarira mwese. Gusa sinagenda ntavuze nti ayi ayi. Abatabizi iwacu nimunize amatwi nzibabwire. Ari barusini yabara amashyaka yabiziteye amabengeza, zikangarira abatahiraye. Ayi ngo harimo urugabo rwa Gisa rufite imakama n'irinda batahira gutaha ye. Ayi ayi, harimo urugabo rwa Gisa rufite imakama n'irinda batahira gutaha. Ndabisubiramo, iyo yarancavujije. Iwacu zirakamwa mwoka byaramo, zirimo izikamirwa abana zikabarinda bwaki, hakabamo izikamirwa inkumi zikazirinda kungumirwa. Ikiwacu kirazira ye. Sinakwibagirwa izikamirwa abakecuru n'abasaza zikabarinda iminkanyara, agasura kabo kakamera nk'ak'abana bavutse bafite itoto mwogacwa. Ayi ngo abatahira batarazimenya badushoye ubugeni kwa rugenda manzi byegerezamo inkongoro z'abana barwaye bwacyo, zitubyumva ziti ndakurahiye sinagusobereye. Ayi azikubise amaso, amarira ntemba mu nda, umwana w'igitwa arambwira ati bose itabara ibibondo. Nemera gutanga reja reja, icyitwa bwacyo hantu kiti hehe no kugaruka ye. Abare abare, ndetse iwacu usanga ingo zitagira umutuzo, zikanga abagore bacunda bakarigata inzindaro, zikanga abasaza bazituka mu gitondo bakaza gusaba imihondo ye. Murayumva iyo nka mwogacwa? Ayi ayi, ngo yaza abatatira batongana, ngo ni mwana wanjye kubyutsa nkawangira. Arambwira ati naje gusoma ku mata y'insenga mihigume n'ikivuguto nkisome. Muhereza inkongoro ya mbere arayisoma, muhereza iya kabiri arayisoma, muhereza iya gatatu aricara ararira we yabarehe. Nanjye ubwo ntabarira hejuru, mubajije ikemuriza ati akada kanjye kabaye gatoya, gusa batayisenga mihiga aragahora ku ruhimbi mwogacwa mwegewehe. Bazira imicyambaro icyokanye ingoga ku rugamba, batazigira bagasigara bashenguka imbavu. Sinakibagirwa kubabwira ko abatahira batarazimenya baziganduje inkoni, nanjye nziganduje impuyu, zihuye n'abakobwa beza bazibonye bifuza kurongorwa kwa mudakwa eshanu. Ayiye ayiye, harimo igigogo, harimo igitero gitebeje umukondo, bihogo byahogoje Imana, bihogeza abana, ababyeyi bavuza impundu, abagabo bivuga imyaka, ndakurahiye. Ayiye ayiye, izi wacu usanga batazivugira neza, zikanga baziragira bakazicyura imisigiro zitagize icyo zifata. Ubwatsi buratoshye iwacu, muzaze tubatuze ziramoye. Kundi nka we, kundi nka we, kundi ubare, kundi nka kundi ubare, kundi nka ndi ntatekwa ku rugamba. Ndabasezeye ariko simbasezeye, nzasubukura ndahinnye. Reka mbashimire mwogacwa mwe, muri imfura, muri imfura ku matama hose, ndetse muratemba amata mu buki mwogacwa mwe. Uwiteka icyo yabasize nzakirahira, nzakivuga hose imahanga, nzavuga ubwiza bwanyu mwogacwa mwe. Intore nk'izi sinabura kuzitenga. Icyo nkunda ndakigukundira nkakunenga, icyo nkunenze ukakiha, nawe ukagira inama abantu bakugana bose, ukagira uburambo mu gukunda bagukunze. Murakoze cyane. Yari umutahira wabigize umwuga, ufora nahushe bafora ntibahamye, mudatenguha ku rugamba, ndi uw'Imana yasize. Isi ni nziza cyane, ariko bikaba byiza iyo utunze ufite inka, wirirwa ugenda uvuga uti izi nka rwose. Mbese inka zikakugenda ku mugongo, ukaziba mu binono, zikagukandagiza, ukemera ukayamanika. Nta kidakunda iwacu. Murakoze rwose, murakaza neza iwacu, zirakamwa mwuga twema. Amashyi, amashyi, amashyi menshi cyane, menshi cyane, menshi cyane.